Mu Rwanda ingufu zikomoka ku mashanyarazi ziracyari nke mu gihe iterambere rushaho kwiyongera hagurwa imijyi hirya no hino mu gihugu. Ni muri urwo rwego Leta y'u Rwanda yiyemeje kongera ingufu z'amashanyarazi. Kuri iyi nshuro hakaba hazifashishwa amashyuza mu gutanga umuriro w'amashanyarazi uzabuhendukiye abawukoresha, dore ko uburyo bwari busanzwe bwifashishwa harimo igice kinini gitangwa na za moteri zikoresha peteroli nyinshi kandi henze. Sekte y'ingufu dufite inshingano zikomeye cyane, kandi kugera ku migawati igihumbi tugomba kureba resources zose zihari. Niyo mpamvu turimo gushyira ama resources muri exploration ya mashyuza. Amashyuza icya mbere ni umutungo kamere. Ubundi muzi ko dukoresha cyane cyane peteroli tugomba gukura hanze. Ayo mashanyarazi agahenda cyane bikabangamira kuva ku munyarwanda muto kugeza ku nganda. Mu gutekereza amashyuza, ni uko ku isi yose amashyuza niyo ashobora kubyara amashanyarazi ahendutse, akaba atanangiza ikirere, twavuga ko ahoraho. Ubundi tukavuga ko amashanyarazi yayo nayo ahoraho. Ubundi mujya mubona rimwe na rimwe yuko hajya haba ikibazo cyo kuvaho kw'amashanyarazi. Nitumara kubona amashanyarazi aturuka ku mashyuza, icyo kibazo kizaba kirangiye, bigatuma rero bizatuma igiciro cy'amashanyarazi kigabanuka ku buryo bugaragara. Uyu mushinga wo kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi si ubwa mbere ukoreshejwe ku isi, kuko hari ibihugu byinshi bisanzwe biwukoresha. Mu kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi batangiriye ku rwego rwo hasi, bagenda babiteza imbere uko imyaka itashye. This is a big milestone because we are now entering a new phase. Iyi ni intambwe ikomeye kuko tugeze ku kindi cyiciro, kandi twizeye ko izatugeza ku musaruro ushimishije. The new phase is a phase where Rwanda can get. Iki cyiciro gishya kizatuma u Rwanda rubona amashanyarazi ahoraho, ahagije kandi ahendutse, haba ku bayatunganya n'abayakoresha. Which is cheap and which we believe will change the cost of supply of managing Rwanda. Geothermal energy. Hashize igihe kinini kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi bikorwa. Ibihugu byinshi byatangiye kuyacukura mu myaka ijana ishize. Byatangiye buhoro buhoro bigenda byiyongera uko imyaka yicuma. Urugero ni igihugu cya Iceland, aho amashanyarazi aturuka ku mashyuza angana 30% by'umuriro ukoreshwa muri icyo gihugu, kimwe no mu gihugu cya Nouvelle-Zélande. And a number of countries are drilling at the moment. They have got a lot of geothermal energy. For example, it comes from Iceland. Iceland, I think the contribution of geothermal energy is about 30%, similar to New Zealand. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bifite umutungo kamere w'amashyuza mu kubyaza ingufu z'amashanyarazi, bikaba bizatuma amashanyarazi yiyongera mu buryo buhoraho kandi buhagije. Ubushakashatsi bwakozwe n'inzobere zibishinzwe bwagaragaje ko mu bice by'igihugu bitandukanye uhasanga amashyuza, nko mu ntara y'Amajyaruguru ahari site ya Karisimbi na Kinigi, no mu ntara y'Uburengerazuba ahari site ya Gisenyi na Bugarama. Ahashobewe gukorerwa inyigo gihe gishize ni ahangaha. Twakoze inyigo zo kurebera hejuru ku butaka, dusanga hari iyo bita potentiel, ni ukuvuga ngo hashobora kuba hari ayo mashyuza. Ariko kugira ngo umenye neza ko ayo mashyuza hari koko, hari igikorwa cya nyuma. Kugira ngo umenye ko hari koko, igikorwa cya nyuma ni ugucukura. Ni ugucukura ukamanuka hasi ugareba neza niba iyo reservoir ihari. Uvuga ngo iki ni igikorwa kigerageza kumenya neza aho yaba aherereye. Habanje gukorwa inyigo ku butaka bw'ahagomba gucukurwa, mu rwego rwo kumenya ko hasi mu butaka bw'ikirunga cya Karisimbi hari nk'amashyuza. Hanarebwe kandi ko nta ngaruka mbi zizagera ku baturage bahegereye, ndetse banahashyira ibikoresho byabugenewe bizifashishwa. Tuba twabikoze ibyo duheraho kureba ko ntacyo ushobora guhungabanya mu bidukikije. Hanyuma ikiri tugomba kureba, tujya gutoranya ahantu nk'aha ngaha, hari etide ziba zakozwe mbere, aribyo bita geoscientific data analysis, ziba zakozwe kugira ngo tumenye aho tugomba guhera.
ubu hano ahanga duhere ducukura niho hagaragaje ko hari ubushobo hari potential nini cyane yuko twabona ayo mashuzi hanyuma nyuma yaho tukazakurikira aho handi za Kinigi na za Gisenyi naho hagaragaza ko hari potential ushingiye ku bwo bushakashatsi nibwo buguha ukavuga ngo uzacukura metero zingahe ujya hasi twe turashaka gucukura metero ibihumbi bitatu cyangwa kilometero eshatu kugira ngo dutangire gucukura dukoresha ikintu bitarig ari cyo kiriya mureba cyose kugira ngo rero kizahanga nuko site igomba kuba iteguye neza kwitegura twitegura kimwe n'umuhanda urayi compacta bisanzwe nta kintu kidasanzwe gihari noneho hakeneye ibikorwa remezo byibanze bitatu kugira ngo ducukure aya mashyuza icya mbere dukeneye ni amazi ahagije iki kintu rig yingi mureba dukenera litiro ibihumbi bibiri ku munota kugira ngo ayo mazi tuyabone bakoze ubushakashatsi dusanga muri aka gace ikintu cyaduhaza isoko ya duhaza kugira ngo ducukure neza ari ikiyaga cya Karago. Ikiyaga cya Karago giherereye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Karago gifite ubuso bwa hegitari ijana kiri ku birometero hafi 20 by'aho site ya Karisimbiri kubera ko hari hakenewe amazi menshi azifashishwa mu gucukura amashyuza iki kiyaga nicyo bagiye kwifashisha mu kubona ayo mazi hakaba hari ubuhanga bwakoreshejwe kugira ngo amazi y'iki kiyaga yiyongere twakoze ubushakashatsi tureba ko amazi ahagije dusanga ahagije ariko kugira ngo tugire icyizere koko tuzabona amazi twakoresha mu gucukura hariya mureba twarabanje turafunga hariya hari imifuka tuzamura uburebure bwacyo ubundi imbere ikiyaga cyagarukiraga none amazi yarengeye hari ubu ngubu nta kibazo gihari noneho mu gupompa amazi aramanuka kugira ngo tuyakurikire bisaba ko ukora a floating intake iyi intake niyo kugira ngo yikorere ziriya pump ebyiri pumps mubonye ebyiri hano zikaba zifite toni 1500 tukaba dufite pipes ziri hejuru iyi floating bridge 14 zikaba zihura na tani 3420 mu buryo yo kwikorera hejuru y'amazi impamvu rero iyi nyigo yagaragaje ko tugomba gukora floating bridge nuko amazi yangaha mu buryo bwo guteganya amazi arigiye azagabanukaho gakeya bikaba bimanukana n'amazi yaba yiyongera cyane nabwo ikazamukana n'amazi amazi azamurwa n'amatiyo afite uburebure bwa kilometero 19 ayo matiyo ntabwo azaguma hejuru ahubwo namara kugeragezwa azatabwa ayo mazi bayabika mu bigega binini kimwe gifite ubushobozi bwo kubika litiro miliyoni 4 z'amazi hanakozwe kandi umuhanda uva kuri kaburimbo ugana aho site herereye uyu muhanda ukaba ufasha abaturage baka karere bahinga ibirayi kubigeza ku masoko dore kwa aka karere keza cyane igihingwa cy'ibirayi kakanagemurira ibihugu duturanye abatuye aka karere bakaba basabwa kubungabunga ibi bikorwa remezo nibyo koko hari ibikorwa byinshi bihari harimo ari amatiyo monaza n'amazi aciye ku mihanda aciye hafi y'abantu y'ibikorwa bya buri munsi bya kiremwa munana mu karere kacu icyo rero nshishikariza abaturage no kugira ngo dufatanye n'inzego zose no kubirinda icyo nicyo cya mbere mubonye n'amatiyo ari hejuru nta kintu cyapfutse ikiriho rero no kwigengesera no kutaba twayahungabanya kuko niyo navuga agize ahanini n'igikorwa kigiye gutangira aha ngacyo gucukura ari amazi agomba gukoreshwa izi mashini mubona ntizishobora gukora nta mazi ahari icyo rero dushishikariza abaturage ku bufatanye bwacu n'inzego zose no gucunga umutekano wa biriya bintu kugira ngo birusheho kuba byasugira tukabona amashanyarazi nta kibazo ya mazi avuye mu bigega binini ibikama tukavangamo bentonite biriya muri ya mifuka
kugira ngo byoroshye gucukura frotoma bigabanye resistance hariya hasi. Ikindi kintu amaze ni ugustabiliza, gukomeza wa mwobo kugira ngo utariduka bikagwamo imbere. Ikindi kintu amaze ya bit iyingi ino rig ni rotary irizengurutsa, icukura izengurutsa hasi. Yamaze akonjesha wa mutwe wa cya kindi ducukura ducukuza. Kiba gifite umutwe ukomeye ukoze muri diyama, muziko diyama nta kintu kirusha gukomera. Bivuga ngo mu nsanga nta rutare ruzayikomerera kugera ku birometero bitatu tuzagerayo nta kibazo. Yayo mazi turimo tuyapompamo, ikindi cya gatatu amara akuramo bya bitaka turimo ducukura hasi. Iyo bije bijya hariya kiriya kitwa sheka kikabiyungurura kigakuramo bya bitaka. Hari abajeologe bakabyanariza bakavuga, nibo bayobora abantu bacukura bakababwira hari no temperature, hashobora kuba hari no fluid, hari ano mazi runaka, bakamenya uko bari bwitware bacukura. Iyi sample ni ukuvuga bya bimanyo twakuye hariya ku mashini turabizana hano muri laboratwari tukabisesengurira muri iyi microscope mubona hano. Twarangiza tukafata image yayo kuri mudasobwa hano tukagitanisha n'igipimo cy'ubushyuhe uko tugenda tumanika mu butaka. Hari ibipimo 40, 120, 180, 200 kugera kuri 180, aho duteganya kuzabona umwuka ushyushye uzazamuka ukaba watanga amashanyarazi. Iyo tumaze gucukura tugeze hasi aho dushaka, dushyiramo amatiyo apfumuye arimo imyenge yitwa slotted liner kugira ngo wa mwuka dushaka y'amazi yageze hasi aba yashyushye cyane aba yabaye umwuka. Muzi ko amazi yageze kuri temperature zirenze 100 ahinduka umwuka. Uwo mwuka hariya hasi ufite pression, imbaraga nyinshi cyane, nizo zizengurutsa amatribine nk'uko amazi azengurutsa tribine kuri ka y'amazi. Kuva uyu mushinga watangira gushyirwa mu bikorwa wagiye usurwa n'abayobozi batandukanye mu rwego rwo kumenya aho ishyirwa mu bikorwa ryawo rigeze. Igikorwa cyo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi cyatangijwe ku mugaragaro tariki ya 18 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2013, kikaba cyarafunguwe ku mugaragaro n'umunyamabanga wa leta ushinzwe ingufu n'amazi Honorable Emma Françoise Sumbingabo n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi ingufu isuku n'isukura iwasa Ntare Karitanyi. Bano mu gace ka Karisimbi tuzacukura imyobo bitatu. Uwa mbere n'uyu, undi nawo uri hirya gato, undi nawo ukazamenyekana iyo yombi ibiri imaze gucukurwa. Si ukuvuga ko ukucukuye uhita ugwa kuri reservoir, ariko kuri ubu ukurikije na tekinoloji yaje ku myobo icumi ucukuye ushobora kubonamo 7 iri successful. So ubu rero ni ukuvuga ngo twizeye dukomeje yuko tuzagira amahirwe menshi tugashobora kubona amashyuza kuri aha ngaha tugiye gucukura. Tutagize ayo mahirwe turakomeza tujye n'ahandi, ni ukuvuga ngo igerageza rizamara mu by'ukuri muri aka gace rizamara amezi 6 ducukura imyobo 3 umwobo umwe amezi 2. Uyu si umushinga uzahita utanga amashanyarazi mu gihe cya vuba, kuko mu gihe igikorwa cyo gucukura kizaba kigenze neza bamenye ko babonye ayo mashyuza bifuza, biteganyijwe ko amashanyarazi azaboneka mu gihe cy'amezi 12. Igikurikiraho iyo tuyabonye dushyiraho icyo bita power plant, uburyo turushaho kubona amashanyarazi dukoresheje umwuka uva muri ayo mazi aba ari hasi. Hazamo umwuka ugashyira muri turbine ikaba yagenerating amashanyarazi. Amashanyarazi ashobora kubona megawati 5 kugeza ku 10 kuri buri hantu ducukuye. Turateganya no gucukura ahandi habiri handi hafi ya hano. Nyuma y'aha ngaha dufite n'ahandi tuzacukura za Kinigi na za Gisenyi na za Bugarama. Aho hose hagaragaza ko dushobora kubona ingufu
ziva mu bashyuze. Iki gikorwa cyo gucukura no kubaka site itanga ingufu z'amashanyarazi kizateza imbere akarere ka Nyabihu ndetse n'abaturage ubwabo babyungukiyemo, dore ko hari abamaze guhabwa akazi muri iki gikorwa. Naho mu gihe amashanyarazi akomoka ku mashyuza azaba amaze kuboneka, azagirira abaturarwanda bose akamaro kuko igiciro cyayo kizagabanuka, bityo ntihagire umufatabuguzi wayo wasa wongera guhendwa. Ahantu hose hageze umushinga munini nk'uyu, ni umushinga ubanza guha akazi abaturage bahegereye. Mu by'ukuri wabonye umuhanda wakozwe, urimo urakoreshwa ku modoka zijya kugurisha ibirayi, gukura ibihingwa hano hirya no hino, siko hano ari akarere kera neza. Uriya muhanda uri gukoreshwa bajyana ibihingwa ku masoko. Hanyuma kandi tutibagije yuko n'umushinga w'amashanyarazi uzahavuka uzagira ingaruka nziza cyane ku Banyarwanda bose ndetse no kuri regio turimo ibiyaga bigari, regio ya East Africa. Mu gihe uyu mushinga wo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbu uzaba ugenze neza, hari gahunda yo gukomereza no mu yandi masite ya Kinigi mu karere ka Musanze, Gisenyi mu karere ka Rubavu ndetse na Bugarama mu karere ka Rusizi. Hakaba hagamijwe ko aya mashyuza yose azatanga megawati 700 zizakwirakwizwa mu gihugu hose. Uyu mushinga wo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi uje ukurikira indi mishinga igamije kongera ingufu z'amashanyarazi. Aha twavuga umushinga wa gazi metani icukurwa mu kiyaga cya Kivu n'ikoreshwa rya biyogazi. Biteganyijwe ko uyu mushinga uzarangira hakoreshejwe ingengo y'imari isaga miliyoni 21 z'amadolari. Rwanda ingufu zikomoka ku mashanyarazi ziracyari nke, mu gihe iterambere rushaho kwiyongera hagurwa imijyi hirya no hino mu gihugu. Ni muri urwo rwego Leta y'u Rwanda yiyemeje kongera ingufu z'amashanyarazi. Kuri iyi nshuro hakaba hazifashishwa amashyuza mu gutanga umuriro w'amashanyarazi uzabuhendukiye abawukoresha, dore ko uburyo bwari busanzwe bwifashishwa harimo igice kinini gitangwa na za moteri zikoresha peteroli nyinshi kandi henze. Sector y'ingufu dufite inshingano zikomeye cyane, kandi kugera ku migawati 1000 tugomba kureba sources zose zihari. Niyo mpamvu turimo gushyira ama resources muri exploration y'amashyuza. Amashyuza icya mbere ni umutungo kamere. Ubundi muzi ko dukoresha cyane cyane peteroli tugomba gukura hanze. Ayo mashanyarazi agahenda cyane, bikabangamira kuva ku munyarwanda muto kugeza ku nganda. Mu gutekereza amashyuza, nuko ku isi yose amashyuza niyo ashobora kubyara amashanyarazi ahendutse, akaba atanangiza ikirere, twavuga ko ahoraho. Ubundi tukavuga ko amashanyarazi yayo nayo ahoraho. Ubundi mujya mubona rimwe na rimwe yuko hajya haba kibazo cyo kuvaho kw'amashanyarazi. Nitumara kubona amashanyarazi aturuka ku mashyuza, icyo kibazo kizaba kirangiye. Bigatuma rero bizatuma igiciro cy'amashanyarazi kigabanuka ku buryo bugaragara. Uyu mushinga wo kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi si ubwa mbere ukoreshejwe ku isi, kuko hari ibihugu byinshi bisanzwe biwukoresha. Mu kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi batangiriye ku rwego rwo hasi, bagenda babiteza imbere uko imyaka itashye. This is a big milestone because we are now entering a new phase. Iyi ni intambwe ikomeye kuko tugeze ku kindi cyiciro, kandi twizeye ko izatugeza ku musaruro ushimishije.
The new phase is a phase where Rwanda can get. Iki cyiciro gishya kizatuma u Rwanda rubona amashanyarazi ahoraho ahagije kandi ahendutse haba ku bayatunganya n'abayakoresha. Which is cheap and which we believe will change the cost of supply of managing Rwanda. Geothermal energy. Hashize igihe kinini kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi bikorwa. Ibihugu byinshi byatangiye kuyacukura mu myaka ijana ishize. Byatangiye buhoro buhoro bigenda byiyongera uko imyaka yicuma. Urugero ni igihugu cya Iceland, aho amashanyarazi aturuka ku mashyuza angana na 3% by'umuriro ukoreshwa muri icyo gihugu, kimwe no mu gihugu cya Nouvelle-Zélande. And a number of countries are drilling at the moment. They have got a lot of geothermal energy. For example, it comes from Iceland. Iceland, I think the contribution of geothermal energy is about 30%, similar to New Zealand. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bifite umutungo kamere w'amashyuza mu kubyaza ingufu z'amashanyarazi, bikaba bizatuma amashanyarazi yiyongera mu buryo buhoraho kandi buhagije. Ubushakashatsi bwakozwe n'inzobere zibishinzwe bwagaragaje ko mu bice by'igihugu bitandukanye uhasanga amashyuza, nko mu ntara y'Amajyaruguru ahari site ya Karisimbi na Kinigi, no mu ntara y'Uburengerazuba ahari site ya Gisenyi na Bugarama. Ahashobwe gukorerwa inyigo gye gishize ni ahangaha. Twakoze inyigo zo kurebera hejuru ku butaka, dusanga hari iyo bita potentiel, nokuvuga ngo hashobora kuba hari ayo mashyuza. Ariko kugira ngo umenye neza ko ayo mashyuza hari koko, hari igikorwa cyanyuma kugira ngo umenye ko hari koko, igikorwa cyanyuma ni ugucukura. Ni ugucukura ukamanuka hasi ugareba neza niba iyo reservoir ihari. Uvuga ngo iki ni igikorwa kigerageza kumenya neza aho yaba aherereye. Habanje gukorwa inyigo ku butaka bw'ahagomba gucukurwa mu rwego rwo kumenya ko hasi mu butaka bw'ikirunga cya Karisimbi hari nk'amashyuza. Hanarebwe kandi ko nta ngaruka mbi zizagera ku baturage bahegereye, ndetse banahashyira ibikoresho byabugenewe bizifashishwa. Tuba twabikoze ibyo duheraho kureba ko ntacyo ushobora guhungabanya mu bidukikije. Hanyuma ikindi tugomba kureba, tujya gutoranya ahantu nk'aha ngaha, hari etude ziba zakozwe mbere arizo bita geoscientific data analysis, ziba zakozwe kugira ngo tumenye aho tugomba guhera. Ubu hano aha ngaha duhere ducukura niho hagaragaje ko hari potential nini cyane yuko twabona ayo mashyuza. Hanyuma nyuma yaho tukazakurikiza aho handi za Kinigi na za Gisenyi, naho hagaragaza ko hari potential. Ushingiye kuri ubwo bushakashatsi nibwo buguha ukavuga ngo uzacukura metero zingahe ujya hasi? Twe turashaka gucukura metero 3,000 cyangwa kilometero 3 kugira ngo dutangire gucukura. Dukoresha ikintu bita rig, aricyo kiriya mureba cyose. Kugira ngo rero kize ahangaha nuko site igomba kuba iteguye neza. Kuyitegura tuyitegura kimwe n'umuhanda, urayikompakta bisanzwe, nta kintu kidasanzwe gihari. Noneho hakeneye ibikorwa remezo by'ibanze bitatu kugira ngo ducukure aya mashyuza. Icya mbere dukeneye ni amazi ahagije. Iki kintu rig ingi mureba dukenera litiro 2,000 ku munota. Kugira ngo ayo mazi tuyabone, twakoze ubushakashatsi dusanga muri aka gace ikintu cyaduhaza, isoko ya duhaza kugira ngo ducukure neza, ari ikiyaga cya Karago. Ikiyaga cya Karago giherereye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Karago. Gifite ubuso bwa hegitari 100, kiri ku birometero hafi 20 by'aho site ya Karisimbi. Kubera ko hari hakenewe amazi menshi azifashishwa mu gucukura amashyuza, iki kiyaga nicyo bagiye kwifashisha mu kubona ayo mazi. Hakaba hari ubuhanga bwakoreshejwe kugira ngo amazi y'iki kiyaga yiyongere. Twakoze ubushakashatsi tureba ko amazi ahagije, dusanga ahagije. Ariko kugira ngo tugire icyizere koko tuzabona amazi twakoresha mu gucukura, hariya mureba twarabanje turafunga hariya hari imifuka, tuzamura uburebure bwacyo, ubundi imbere ikiyaga cyagarukiraga aha, none amazi yarengewe hariya. Ubu ngubu nta kibazo gihari,
noneho mu gupompa amazi aramanuka kugira ngo tuyakurikire bisaba ko ukora a floating intake iyi intake niyo kugira ngo yikorere ziriya pump ebyiri pumps mubonye ebyiri hano zikaba zifite toni imwe na 500 tukaba dufite pipes ziri hejuru iyi floating bridge 14 zikaba zihura na tan 3420 mu buryo yo kwikorera hejuru ya mazi impamvu rero iyi nyigo yagaragaje ko tugomba gukora floating bridge nuko amazi yangaha mu buryo bwo guteganya amazi arigiye azagabanukaho gakeya bikaba bimanukana n'amazi yaba yiyongera cyane nabwo ikazamukana n'amazi amazi azamurwa n'amatiyo afite uburebure bwa kilometero 19 ayo matiyo ntabwo azaguma hejuru ahubwo namara kugeragezwa azatabwa mazi bayabika mu bigega binini kimwe gifite ubushobozi bwo kubika litiro miliyoni 4 z'amazi hanakozwe kandi umuhanda uva kuri kaburimbo uganaho site herereye uyu muhanda ukabufasha abaturage baka karere bahinga ibirayi kubigeza ku masoko dore kwa karere keza cyane igihingwa cy'ibirayi kakanagemurira ibihugu duturanye abatuye aka karere bakaba basabwa kubungabunga ibi bikorwa remezo Nibyo koko hari ibikorwa byinshi bihari harimo ari amatiyo monaza n'amazi aciye ku mihanda aciye hafi y'abantu y'ibikorwa bya buri munsi bya kiremwa munana mu karere kacu icyo rero nshishikariza abaturage no kugira ngo dufatanye n'inzego zose no kubirinda icyo nicyo cyambere mubonye n'amatiyo ari hejuru nta kintu cyapfutse ikiriho rero no kwigengesera no kutaba twayahungabanya kuko niyo navuga agize hanini n'igikorwa kigiye gutangira ngaho cyo gucukura ari amazi agomba gukoreshwa izi mashini mubona ntizishobora gukora nta mazi ahari icyo rero dushishikariza abaturage ku bufatanye bwacu n'inzego zose no gucunga umutekano wa biriya bintu kugira ngo birusheho kuba byasugira tukabona amashanyarazi nta kibazo ya mazi avuye mu bigega binini yibikama tukavangamo bentonite biriya muri ya mifuka kugira ngo byoroshye gucukura frotoma bigabanye resistance hariya hasi ikindi kintu amaze nugu stabiliza gukomeza wa mwobo kugira ngo utariduka bikagwamo imbere ikindi kintu amaze ya bit yingi inorig ni rotary irizengurutsa icukura izengurutsa hasi yamaza konjesha wa mutwe wa cyakindi ducukura ducukuza kiba gifite umutwe ukomeye ukoze muri diyama muziko diyama nta kintu kirusha gukomera bivuga ngo mutsanga nta rutare ruzayikomerera kugera ku birometro 3 tuzagerayo nta kibazo yayo mazi turimo tuyapompamo ikindi cya gatatu amara akuramo bya bitaka turimo ducukura hasi iyo bije bijya hariya kiriya kitwa sheka kikabiyungurura kigakuramo bya bitaka hari abajeologe bakabyanaliza bakavuga nibo bayobora abantu bacukura bakababwira hari no temperature hashobora kuba hari no fluid hari ano mazi runaka bakamenya uko bari bwitware bacukura iyi sample ni ukuvuga bya bimanyo twakuye hari ya ku mashini turabizana hano muri laboratoire tukabisesengurira muri iyi microscope mubona hano twarangiza tukafata image yayo kuri mudasobwa hano tukagi tanfiana na n'igipimo cy'ubushyuhe uko tugenda tumanika mu butaka hari hari ibipimo 40,120 180,200 kugera kuri 180 aho duteganya kuzabona umwuka ushyushye uzazamuka ukaba watanga amashanyarazi iyo tumaze gucukura tugeze hasi aho dushaka dushyiramo amatiyo apfumuye arimo imyenge yitwa slotted liner kugira ngo wa mwuka dushaka y'amazi yageze hasi aba yashyushye cyane aba yabaye umwuka muzi kw'amazi yageze kuri temperature zirenze
ijana ahinduka umwuka. Uwo mwuka hariya hasi ufite pressio imbaraga nyinshi cyane nizo zizengurutsa amatribine nk'uko amazi azengurutsa tribine kuri ka y'amazi. Kuva uyu mushinga watangira gushyirwa mu bikorwa wagiye usurwa n'abayobozi batandukanye mu rwego rwo kumenya aho ishyirwa mu bikorwa ryawo rigeze. Igikorwa cyo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi cyatangijwe ku mugaragaro tariki ya 18 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2013, kikaba cyarafunguwe ku mugaragaro n'umunyamabanga wa leta ushinzwe ingufu n'amazi Honorable Emma Françoise Sumbingabo n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi ingufu isuku n'isukura Ewasa Ntare Karitanyi. Bano mu gace ka Karisimbi tuzacukura imyobo itatu. Uwa mbere n'uyu, undi nawo uri hirya gato, undi nawo ukazamenyekana iyo yombi ibiri imaze gucukurwa. Si ukuvuga ko ukucukuye uhita ugwa kuri reservoir, ariko kuri ubu ukurikije na tekinoloji yaje ku myobo icumi ucukuye ushobora kubonamo irindwi iri successful. So ubu rero ni ukuvuga ngo twizeye dukomeje yuko tuzagira amahirwe menshi tugashobora kubona amashyuza kuri ahangaha tugiye gucukura. Tutagize ayo mahirwe turakomeza tujye n'ahandi, ni ukuvuga ngo igerageza rizamara mu by'ukuri muri aka gace rizamara amezi atandatu ducukura imyobo itatu umwobo umwe amezi abiri. Uyu si umushinga uzahita utanga amashanyarazi mu gihe cya vuba, kuko mu gihe igikorwa cyo gucukura kizaba kigenze neza bamenye ko babonye ayo mashyuza bifuza, biteganyijwe ko amashanyarazi azaboneka mu gihe cy'amezi 12. Gikurikiraho iyo tuyabonye dushyiraho icyo bita power plant, uburyo tushobora kubona amashanyarazi dukoresheje umwuka uva muri ayo mazi aba ari hasi, hazamo umwuka ugashyira muri turbine ikaba yagenerating amashanyarazi. Amashanyarazi ashobora kubona megawati 5 kugeza ku 10 kuri buri hantu ducukuye. Turateganya no gucukura ahandi habiri handi hafi ya hano. Nyuma y'aha ngaha dufite n'ahandi tuzacukura za Kinigi na za Gisenyi na za Bugarama. Aho hose hagaragaza ko dushobora kubona ingufu ziva mu mashyuza. Iki gikorwa cyo gucukura no kubaka site itanga ingufu z'amashanyarazi kizateza imbere akarere ka Nyabihu ndetse n'abaturage ubwabo babyungukiyemo, dore ko hari abamaze guhabwa akazi muri iki gikorwa. Naho mu gihe amashanyarazi akomoka ku mashyuza azaba amaze kuboneka, azagirira abaturarwanda bose akamaro kuko igiciro cyayo kizagabanuka, bityo ntihagire umufatabuguzi wa Ewasa wongera guhendwa. Ahantu hose hageze umushinga munini nk'uyu, ni umushinga ubanza guha akazi abaturage bahegereye. Mu by'ukuri wabonye umuhanda wakozwe urimo urakoreshwa ku modoka zijya kugurisha ibirayi, gukura ibihingwa hano hirya no hino, siko hano ari akarere kera neza. Uriya muhanda uri gukoreshwa bajyana ibihingwa ku masoko. Hanyuma kandi tutibagije yuko n'umushinga w'amashanyarazi uzahavuka uzagira ingaruka nziza cyane ku Banyarwanda bose ndetse no kuri regio turimo ibiyaga bigari, regio ya East Africa. Mu gihe uyu mushinga wo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi uzaba ugenze neza, hari gahunda yo gukomereza no mu yandi masite ya Kinigi mu karere ka Musanze, Gisenyi mu karere ka Rubavu ndetse na Bugarama mu karere ka Rusizi. Hakaba hagamijwe ko aya mashyuza yose azatanga megawati 700 zizakwirakwizwa mu gihugu hose. Uyu mushinga wo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi uje ukurikira indi mishinga igamije kongera ingufu z'amashanyarazi. Aha twavuga umushinga wa gazi metani icukurwa mu kiyaga cya Kivu n'ikoreshwa rya biyogazi. Biteganyijwe ko uyu mushinga uzarangira hakoreshejwe ingengo y'imari isaga miliyoni 21 z'amadolari.
Rwanda ingufu zikomoka ku mashanyarazi ziracyari nke mu gihe iterambere rushaho kwiyongera hagurwa imijyi hirya no hino mu gihugu. Ni muri urwo rwego Leta y'u Rwanda yiyemeje kongera ingufu z'amashanyarazi. Kuri iyi nshuro hakaba hazifashishwa amashyuza mu gutanga umuriro w'amashanyarazi uzabuhendukiye abawukoresha, dore ko uburyo bwari busanzwe bwifashishwa harimo igice kinini gitangwa na za moteri zikoresha peteroli nyinshi kandi henze. Sekte y'ingufu dufite inshingano zikomeye cyane, kandi kugera ku migabane 1000 tugomba kureba resources zose zihari. Niyo mpamvu turimo gushyira ama resources muri exploration ya mashyuza. Amashyuza icya mbere ni umutungo kamere. Ubundi muzi ko dukoresha cyane cyane peteroli tugomba gukura hanze. Ayo mashanyarazi agahenda cyane bikabangamira kuva ku munyarwanda muto kugeza ku nganda. Mu gutekereza amashyuza, ni uko ku isi yose amashyuza niyo ashobora kubyara amashanyarazi ahendutse, akaba atanangiza ikirere, twavuga ko ahoraho. Ubundi tukavuga ko amashanyarazi yayo nayo ahoraho. Ubundi mujya mubona rimwe na rimwe yuko hajya haba ikibazo cyo kuvaho kw'amashanyarazi. Nitumara kubona amashanyarazi aturuka ku mashyuza, icyo kibazo kizaba kirangiye. Bigatuma rero bizatuma igiciro cy'amashanyarazi kigabanuka ku buryo bugaragara. Uyu mushinga wo kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi si ubwa mbere ukoreshejwe ku isi, kuko hari ibihugu byinshi bisanzwe biwukoresha. Mu kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi batangiriye ku rwego rwo hasi, bagenda babiteza imbere uko imyaka itashye. This is a big milestone because we are now entering a new phase. Iyi ni intambwe ikomeye kuko tugeze ku kindi cyiciro, kandi twizeye ko izatugeza ku musaruro ushimishije. The new phase is a phase where Rwanda can get. Iki cyiciro gishya kizatuma u Rwanda rubona amashanyarazi ahoraho, ahagije kandi ahendutse, haba ku bayatunganya n'abayakoresha. Which is cheap and which we believe will change the cost of supply of managing Rwanda. Geothermal energy. Hashize igihe kinini kubyaza amashyuza ingufu z'amashanyarazi bikorwa. Ibihugu byinshi byatangiye kuyacukura mu myaka 100 ishize. Byatangiye buhoro buhoro bigenda byiyongera uko imyaka yicuma. Urugero ni igihugu cya Iceland, aho amashanyarazi aturuka ku mashyuza angana 30% by'umuriro ukoreshwa muri icyo gihugu, kimwe no mu gihugu cya Nouvelle-Zélande. And a number of countries are drilling at the moment. They have got a lot of geothermal energy. For example, it comes from Iceland. Iceland, I think the contribution of geothermal energy is about 30%, similar to New Zealand. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bifite umutungo kamere w'amashyuza mu kubyaza ingufu z'amashanyarazi, bikaba bizatuma amashanyarazi yiyongera mu buryo buhoraho kandi buhagije. Ubushakashatsi bwakozwe n'inzobere zibishinzwe bwagaragaje ko mu bice by'igihugu bitandukanye uhasanga amashyuza, nko mu ntara y'Amajyaruguru ahari site ya Karisimbi na Kinigi, no mu ntara y'Uburengerazuba ahari site ya Gisenyi na Bugarama. Ahashobewe gukorerwa inyigo gihe gishize ni ahangaha. Twakoze inyigo zo kurebera hejuru ku butaka, dusanga hari iyo bita potentiel, ni ukuvuga ngo hashobora kuba hari ayo mashyuza. Ariko kugira ngo umenye neza ko ayo mashyuza ahari koko, hari igikorwa cya nyuma. Kugira ngo umenye ko hari koko, igikorwa cya nyuma ni ugucukura. Ni ugucukura ukamanuka hasi ugareba neza niba iyo reservoir ihari. Uvuga ngo iki ni igikorwa kigerageza kumenya neza aho yaba aherereye. Habanje gukorwa inyigo ku butaka bw'ahagomba gucukurwa mu rwego rwo kumenya ko hasi mu butaka bw'ikirunga cya Karisimbi hari nk'amashyuza. Hanarebwe kandi ko nta ngaruka mbi zizagera ku baturage bahegereye, ndetse banahashyira ibikoresho byabugenewe bizifashishwa. Tuba twabikoze ibyo duheraho kureba ko ntacyo ushobora guhungabanya mu bidukikije. Hanyuma ikiri tugomba kureba, tujya gutoranya ahantu nk'aha ngaha hari etude ziba zakozwe mbere, arizo bita geoscientific data analysis, ziba zakozwe kugira ngo tumenye aho tugomba guhera.
ubu hano ahangaha duhere ducukura niho hagaragaje ko hari ubushobo hari potential nini cyane yuko twabona ayo mashyuza hanyuma nyuma yaho tukazakurikiza aho handi za Kinigi na za Gisenyi naho hagaragaza ko hari potential ushingiye kuri ubwo bushakashatsi nibwo buguha ukavuga ngo uzacukura metero zingahe ujya hasi twe turashaka gucukura metero ibihumbi bitatu cyangwa kilometero eshatu kugira ngo dutangire gucukura dukoresha ikintu bitarige ari cyo kiriya mureba cyose kugira ngo rero kizahanga nuko site igomba kuba iteguye neza kwitegura tuyitegura kimwe n'umuhanda urayi compacta bisanzwe nta kintu kidasanzwe gihari noneho hakeneye ibikorwa remezo by'ibanze bitatu kugira ngo ducukure aya mashyuza icya mbere dukeneye ni amazi ahagije iki kintu rig yingi mureba dukenera litiro ibihumbi bibiri ku munota kugira ngo ayo mazi tuyabone twakoze ubushakashatsi dusanga muri aka gace ikintu cyaduhaza isoko ya duhaza kugira ngo ducukure neza ari ikiyaga cya Karago Ikiyaga cya Karago giherereye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Karago gifite ubuso bwa hegitari ijana kiri ku birometero hafi 20 by'aho site ya Karisimbiri kubera ko hari hakenewe amazi menshi azifashishwa mu gucukura amashyuza iki kiyaga nicyo bagiye kwifashisha mu kubona ayo mazi hakaba hari ubuhanga bwakoreshejwe kugira ngo amazi y'iki kiyaga yiyongere twakoze ubushakashatsi tureba ko amazi ahagije dusanga ahagije ariko kugira ngo tugire icyizere koko tuzabona amazi twakoresha mu gucukura hariya mureba twarabanje turafunga hariya hari imifuka tuzamura uburebure bwacyo ubundi imbere ikiyaga cyagarukiraga none amazi yarengewe hariya ubu ngubu nta kibazo gihari noneho mu gupompa amazi aramanuka kugira ngo tuyakurikire bisaba ko ukora a floating intake iyi intake niyo kugira ngo yikorere ziriya pump ebyiri pumps mubonye ebyiri hano zikaba zifite toni 1,500 tukaba dufite pipes ziri hejuru iyi floating bridge 14 zikaba zihura na toni 3,420 mu buryo yo kwikorera hejuru y'amazi impamvu rero iyi nyigo yagaragaje ko tugomba gukora floating bridge nuko amazi yangaha mu buryo guteganya amazi arigiye azagabanukaho gakeya bikaba bimanukana n'amazi yaba yiyongera cyane nabwo ikazamukana n'amazi amazi azamurwa n'amatiyo afite uburebure bwa kilometero 19 ayo matiyo ntabwo azaguma hejuru ahubwo namara kugeragezwa azatabwa ayo mazi bayabika mu bigega binini kimwe gifite ubushobozi bwo kubika litiro miliyoni 4 z'amazi hanakozwe kandi umuhanda uva kuri kaburimbo ugana aho site herereye uyu muhanda ukaba ufasha abaturage baka karere bahinga ibirayi kubigeza ku masoko dore kwa aka karere keza cyane igihingwa cy'ibirayi kakanagemurira ibihugu duturanye abatuye aka karere bakaba basabwa kubungabunga ibi bikorwa remezo Nibyo koko hari ibikorwa byinshi bihari harimo ari amatiyo monaza n'amazi aciye ku mihanda aciye hafi y'abantu y'ibikorwa bya buri munsi bya kiremwa munana mu karere kacu icyo rero nshishikariza abaturage no kugira ngo dufatanye n'inzego zose no kubirinda icyo nicyo cyambere mubonye n'amatiyo ari hejuru nta kintu cyapfutse ikiriho rero no kwigengesera no kutaba twayahungabanya kuko niyo navuga agize ahanini n'igikorwa kigiye gutangira aho ngacyo gucukura ari amazi agomba gukoreshwa izi mashini mubona ntizishobora gukora nta mazi ahari icyo rero dushishikariza abaturage ku bufatanye bwacu n'inzego zose no gucunga umutekano wa biriya bintu kugira ngo birusheho kuba byasugira tukabona amashanyarazi nta kibazo ya mazi avuye mu bigega binini yibikama tukavangamo bentonite biriya muri ya mifuka
kugira ngo byoroshye gucukura frotoma bigabanye resistance hariya hasi. Ikindi kintu amaze ni gustabiliza, gukomeza wa mwobo kugira ngo utariduka bikagwamo imbere. Ikindi kintu amaze ya bit iyi inorig ni rotary irizengurutsa, icukura izengurutsa hasi. Yamaze akonjesha wa mutwe wa cyakindi ducukura ducukuza. Kiba gifite umutwe ukomeye ukoze muri diyama, muziko diyama nta kintu kirusha gukomera. Bivuga ngo mu nsanga nta rutare ruzayikomerera kugera ku birometero bitatu tuzagerayo nta kibazo. Yayo mazi turimo tuyapompamo, ikindi cya gatatu amara akuramo bya bitaka turimo ducukura hasi. Iyo bije bijya hariya kiriya kitwa sheka kikabiyungurura kigakuramo bya bitaka. Hari abajeologe bakabyanariza bakavuga, nibo bayobora abantu bacukura bakababwira hari no temperature, hashobora kuba hari no fluid, hari ano mazi runaka, bakamenya uko bari bwitwaye bacukura. Iyi sample ni ukuvuga bya bimanyo twakuye hariya ku mashini turabizana hano muri laboratoire tukabisesengurira muri iyi microscope mubona hano, twarangiza tukafata image yayo kuri mudasobwa hano, tukagitansifya n'igipimo cy'ubushyuhe uko tugenda tumanikwa mu butaka. Hari ibipimo 40, 120, 180, 200 kugera kuri 180, aho duteganya kuzabona umwuka ushyushye uzazamuka ukaba watanga amashanyarazi. Iyo tumaze gucukura tugeze hasi aho dushaka, dushyiramo amatiyo apfumuye arimo imyenge yitwa slotted liner kugira ngo wa mwuka dushaka y'amazi yageze hasi aba yashyushye cyane, aba yabaye umwuka. Muzi ko amazi yageze kuri temperature zirenze 100 ahinduka umwuka. Uwo mwuka hariya hasi ufite pression, imbaraga nyinshi cyane, nizo zizengurutsa amatribine nk'uko amazi azengurutsa tribine kuri ka y'amazi. Kuva uyu mushinga watangira gushyirwa mu bikorwa wagiye usurwa n'abayobozi batandukanye mu rwego rwo kumenya aho ishyirwa mu bikorwa ryawo rigeze. Igikorwa cyo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi cyatangijwe ku mugaragaro tariki ya 18 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'ibihumbi 2013, kikaba cyarafunguwe ku mugaragaro n'umunyamabanga wa Leta ushinzwe ingufu n'amazi Honorable Emma Françoise Sumbingabo n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi, ingufu, isuku n'isukura Ewasa Ntare Karitanyi. Bano mu gace ka Karisimbi tuzacukura imyobo itatu. Uwa mbere ni uyu, undi nawo uri hirya gato, undi nawo ukazamenyekana iyo yombi ibiri imaze gucukurwa. Si ukuvuga ko ukucukuye uhita ugwa kuri reservoir, ariko kuri ubu ukurikije na tekinoloji yaje ku myobo icumi ucukuye ushobora kubonamo 7 iri successful. So ubu rero ni ukuvuga ngo twizeye dukomeje yuko tuzagira amahirwe menshi tugashobora kubona amashyuza kuri aha ngaha tugiye gucukura. Tutagize ayo mahirwe turakomeza tujye n'ahandi, ni ukuvuga ngo igerageza rizamara mu by'ukuri muri aka gace rizamara amezi 6 ducukura imyobo 3 umwobo umwe amezi 2. Uyu si umushinga uzahita utanga amashanyarazi mu gihe cya vuba, kuko mu gihe igikorwa cyo gucukura kizaba kigenze neza bamenye ko babonye ayo mashyuza bifuza, biteganyijwe ko amashanyarazi azaboneka mu gihe cy'amezi 12. Igikurikiraho iyo tuyabonye dushyiraho icyo bita power plant, uburyo turushaho kubona amashanyarazi dukoresheje umwuka uva muri ayo mazi aba ari hasi, hazamo umwuka ugashyira muri turbine ikaba yagenerating amashanyarazi. Amashanyarazi ashobora kubona megawatt 5 kugeza ku 10 kuri buri hantu ducukuye. Tubateganya no gucukura ahandi habiri handi hafi ya hano. Nyuma y'aha ngaha dufite n'ahandi tuzacukura za Kinigi na za Gisenyi na za Bugarama. Aho hose hagaragaza ko dushobora kubona ingufu
ziva mu bashyuze. Iki gikorwa cyo gucukura no kubaka site itanga ingufu z'amashanyarazi kizateza imbere akarere ka Nyabihu ndetse n'abaturage ubwabo babyungukiyemo, dore ko hari abamaze guhabwa akazi muri iki gikorwa. Naho mu gihe amashanyarazi akomoka ku mashyuza azaba amaze kuboneka, azagirira abaturarwanda bose akamaro kuko igiciro cyayo kizagabanuka, bityo ntihagire umufatabuguzi wayo wasa wongera guhendwa. Aha hose hageze umushinga munini nk'uyu, ni umushinga ubanza guha akazi abaturage bahegereye. Mu by'ukuri wabonye umuhanda wakozwe, urimo urakoreshwa ku modoka zijya kugurisha ibirayi, gukura ibihingwa hano hirya no hino, siko hano ari akarere kera neza. Uriya muhanda uri gukoreshwa bajyana ibihingwa ku masoko. Hanyuma kandi tutibagije yuko n'umushinga w'amashanyarazi uzahavuka uzagira ingaruka nziza cyane ku Banyarwanda bose ndetse no kuri regio turimo ibiyaga bigari, regio ya East Africa. Mu gihe uyu mushinga wo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbu uzaba ugenze neza, hari gahunda yo gukomereza no mu yandi masite ya Kinigi mu karere ka Musanze, Gisenyi mu karere ka Rubavu ndetse na Bugarama mu karere ka Rusizi. Hakaba hagamijwe ko aya mashyuza yose azatanga megawati 700 zizakwirakwizwa mu gihugu hose. Uyu mushinga wo gucukura amashyuza muri site ya Karisimbi uje ukurikira indi mishinga igamije kongera ingufu z'amashanyarazi. Aha twavuga umushinga wa gazi metani icukurwa mu kiyaga cya Kivu n'ikoreshwa rya biyogazi. Biteganyijwe ko uyu mushinga uzarangira hakoreshejwe ingengo y'imari isaga miliyoni 21 z'amadolari.